ndagusuhuje wowe ukomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubategurira ahangaha kuri Hot News TV, kandi nizere ko aho uherereye hose umeze neza cyane, kandi aho mugiye muherereye mwese mu bice bitandukanye, reka tubifuriza amahoro y'Imana, ibyiza by'Imana, uburinzi bw'Imana kugira ngo bijye bibana namwe umunsi ku wundi. Tugarutse mu mwanya tugenda tubarebera ibiba bikomeje kugenda bisohoka mu bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibibera aho dutuye. Nge ndacyari wa muhungu wanyu n'ubundi ukomeje kugenda mbategurira amakuru atandukanye. Hagati aho ngaho rero, mbere y'uko twinjira muri iyi nkuru irimo kuvugwa kuri Valens Papi, ni inkuru tubonye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 12 ukwezi kwa gatanu 2026. Reka manze nsabe wowe utari wadukandira kuri subscribe rwose kubidukorera, uyu niwo mwanya wo kugira ngo ubikore. Hanyuma kandi mwese tubasabe kujya mudukandira kuri like, kukanda like rwose ntacyo bisaba, nimwumve ko tubibasabye kandi mubidukore ntacyo bitwaye. Hanyuma tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Eka tunyaruke rero turebe ese ni ibiki birimo kuvugwa kuri Valens Papi. Ni inkuru irimo gucicikana ku mbuga nkoranyambaga cyane. Valens Papi muramuzi cyane, yamenyekanye mu itangazamakuru hirya no hino, yakoze kuri BTN. Ubu ngubu akaba afite na channel ye yitwa Papi Empire. Yes, Papi Empire. Uyu munyamakuru rero, amakuru tubonye muri iki gitondo, aravuga ko yaje kuba yakora impanuka. Amakuru avuga ko mu gitondo cyo kuri wa kabiri tariki ya 12 Gicurasi 2026, umunyamakuru wa BTN TV Ndahiro Valens Papi yakoze impanuka y'imodoka ageze mu gace ko kurya nyuma. Birumvikana ni Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Amakuru rero yibanze avuga ko imodoka Ndahiro Valens Papi yaratwaye yagonzwe n'imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Vigo, bikaba byateje impanuka. Ariko noneho andi makuru tukeshana ibitangazamakuru akavuga yuko nubwo habaye impanuka y'iyi modoka Valens Papi yaratwaye ikagongana n'indi modoka ya Toyota Vigo, nta muntu watakarisha ubuzima ndetse nta n'uwakomerekeyemo, usibye ko nyine imodoka zo zangiritse, ariko nabwo zikaba zangiritse mu buryo bidakabije cyane. Ntago bikabije cyane. Ni amakuru rero tubonye rwose, turavuga tutireka tuyabasakazeho namwe mumenye ibibyutse bivugwa kuri Valens Papi. Uyu mugabo ndatekereza mumuzi cyane, muramuzi cyane rwose. Uyu mugabo utamuzi we sinzi uwo yaba azi, kuko yamenyekanye cyane mu nkuru zitandukanye na n'ubu ngubu kandi akizikora. Ubwo rero nyamuneka ngayo nguko, ayo niyo makuru twari turimo gukura mu bitangazamakuru arimo kuvugwa kuri Valens Papi muri iki gitondo.